Reka mbwire nuza we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaho. Kabisa wabonye. Ah. Ndagufashe, ntabwo wari buncike, ahubwo mite asa ubu ntabwo kiba gifite nk'icyuma kamukingirana, ntabwo ari buncike rwose. Ahangaha ntabwo yacika. Tuve Halo. Yego, ndakumva muteka. Ibyo bisambo byihaye kumvogerera akagari byavuye he koko? Hoya, mwiga ingamba mukaze amarondo. Biriya bisambo ni ibya hano hafi. Mugomba kujya murara amarondo, mukaboha n'imigozi, mukajya murara mutambitse mu muhanda, kugira ngo nibiza byikore nk'ibintu muri kubyirukaho bihite bifatwa n'iyo migozi. Hoya, mugomba kubihashya. Njye mu kagari kanjye nta bintu by'ubujura bijya bizamo. Reka, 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 reka. Ibyo ngibyo mwige ingamba. Yego, njye ndacyari kukumva. Nizere ko ahubwo abo bagabo bose bo muri ako kagari muri kumwe mwateraniye ahantu hamwe kugira ngo iyo nama yose muyigeho bose muri kumwe. Bose turi kumwe, kubera yuko ubu ngubu rwose abaturage bose, abagabo bose bari mu nama. Ubu ngubu rwose ubu twize n'ingamba z'uko imigozi rwose tuzajya tuyisirika mu muhanda mu gihe hakirimo abanyerondo. Igisambo cyari cyagikora kuri uwo mugozi kizagifatwa. Nizere ko nta njajwa zirimo ngo zijya kubwira ibyo bisambo. Umva man, nandi mu nama nyine uzi ibintu batwigiye twebwe ibisambo ngo bagiye kuzazirika ibiti imigozi mu muhanda. Natwe rero inama tugiye kubiga, tuzazirika imigozi mu biti, ubundi tujye tubanyuraho bari hasi tubacomoke, kuko ingamba bafashe ngo igisambo gikora kitagifatwa, kandi gifatwa bahita bagituritsa, nta bintu by'imikino. Reka nkureke nsubire mu nama numve ibindi bari kuvuga, wenda bashobora no kuzatumiza gerenade bakajya bazidutega. Urebye twari turi kwiga ku kibazo cya bya bisambo bimaze iminsi bituzengerera. Weya, wapi, njye biriya ntabwo njya bishyigikira, je ne sais pas possible. Ntabwo biriya twebwe, ntabwo biriya bintu tutabishyigikiye, ntabwo dushaka. Igisambo kigaye ugasanga kiraje kiraduteruye kiratujyanye, twari kugaruka mu gihe mu minsi yacu usanga aribo bakuru ubusambo birirwa banga. Bya bisambo wabonye? Wari buncike, ntabwo wari buncike, ahubwo mite asa ubu ntabwo kiba gifite nk'icyuma kamukingirane, ntabwo ari buncike rwose. Ahangaha ntabwo yancika. Tuve muri akantu ka kwitoza. Umva, kandi nkorera ihombo hano. Umva. Afraid our aim is outside, wanna see us alive. Where are you? God have mercy upon us. Wanna see us. You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. You get it? Wetin be this? Wetin be this? Don't beat someone's child. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de truc là. No. Wowe niba urongora bitubwira uko bimeze. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye, igihe kimpaza amatsiko, nyamara se yo ngo azangeza hehe? Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka, sinzongera. Niko hanyuma nkashaka kubaza. Aha hantu ntihari hakinze tayari, ubu ntabwo ari iri ni igini, nta nubwo ari n'umuntu.